are loving art. We choose to art for better life. It was a very sharp project. I do my artist. I'm more still right. Shushanya ikaramu cyane. Topic ya mbere ngiye kubanza kuvugaho ni uburyo urubyiruko rucikiriza amashuri rukiri rutoya. Impamvu ebyiri zituma bacikiriza amashuri harimo ibiyobyabwenge no kwishora mu busambanyi. Cya mbere, ibiyobyabwenge ukiri muto bishobora gutuma ucikiriza amashuri ukiri muto. Itumva inama z'abakuru, abakurera, abarezi bawe. Itumva izo nama nababwiraga z'abakurera, ababyeyi bawe, aho uriye umukuru wese kuri iruhande ubasha kubayoboka inzira zitari nziza ukaba wakishora mu biyobyabwenge. Iya kabiri, ababyeyi nabo bari mu biyobyabwenge bashobora gutuma abana babo bacikiriza amashuri kubera kutabaha ibyangombwa bisabwa byose. Ariko reka mbanze mbaza abacaca akabazo gato. Jyewe nkora ati ariko ntabwo nabisoma mu bitabo. Niba ari ukuza nkerekana ibyo nakoze cyangwa ari gushushanya ariko ibyo wakoze wabibona neza ko ari wowe wabikoze ari uko wabikoze tubiri. Reka mbanze mbere ibyo gatoya amata mu minota hano kiri cyane. Isi yanjye imapu ya Afurika irimo ingagi, irimo n'ibindi biti inyuma. Ifate neza n'inyuma irebe. Iyi nkaba nayise Treasure of Africa. Harimo imagination ariko nitwaje na portrait brand nareberagaho kugira ngo iyi pesi yanjye. Aba narayikoze kwezi kwa 10 tariki 2020. Noneho reka mbasabe muri iyo minota ngerageze gukora pesi yanjye ibere. Arakoze ubushushanya wereka aho ugeze. Thank you so much. Working together near go. We are loving art. We are loving art. Nginsakoye kibondo n'ibyishimo by'umubyeyi. Umunezero w'umuntu n'impumeko y'umuvandimwe. Ikamba nambaye n'amahoro y'umuryango. Ntaramanye neza nshize amanga nk'umunyarwanda. We are loving art. We choose to art for better life. Imbaraga zanjye nawe zafasha benshi babaye. Let's work together for suffering families, children, teenagers, siblings and neighbors. Let's build our country, continent, and the world need us to act for a better future. Loving art means hope, peace, unity, happiness and prosperity. Means better life. We are loving art. We are
We art for a better life.